Hello, twongeye twagarutse inshuti bakunzi ba Kigali House. Murabimenyereye yuko iyo mutubonye muba muzi ko tugiye kubaha deal uyu munsi kandi nziza cyane. Uyu munsi ndi Kabeza ni muri Kanombe buriya, ndahantu heza cyane. Hano urenze ku mucyo gatoya cyangwa se kuri chapelle gatoya, nahantu mbazaniye amazu. N'umudugudu, ni nk'umudugudu ndakurahiye. Wowe uraza wihitiremo iyawe, ndabinjiza mu nzu imwe, ariko ngira ngo reka duse n'abahindukiza kamera. Iyi ngiyi ndabinjiza mu nzu imwe hano iri inyuma yanjye, hanyuma reka duhindukize kamera tubereke uno mudugudu wose. No kuvuga ngo inzu zacu ziri no kuri kaburimbo zose, nta nimwe itaccessinga kaburimbo, nta nimwe iri ku muhanda w'igitaka. Ngenda bereka imwe, ariko wowe nuza kugura cyangwa se kuzisura uzatembera muri zose. Ni inzu nziza zigiye zifite ibyumba 4, dushe na toilette 3. Ni inzu zubatse n'amatafari ahiye, zikomeye, zimeze neza cyane. Ni inzu zifite design nziza, muraza kugenda muzibona. Ni inzu zifite rooftop, zose zigiye zifite ama rooftop iyi ngiyi yo hejuru, ngira ngo murayibona. Urabona ko ari inzu isobanutse, ni nayo ndibuze kubinjizamo. Ngiye kubana namwe, nitwa Elisa, murabimenyereye. YouTube channel ni Kigali House nk'ibisanzwe. Mukomeze mukore subscribe, dukomeze tuzamukane umunsi ku munsi, kandi mujye mutuvugisha, muze tubasurisha no mazu, kuko nta yindi cost tubaka yo gusura. Reka ni ubuntu, kereka uramutse uguze nibwo duha kuri iyo komisiyo nyine. So inzu yacu ni iyi ngiyi, murabona ko ari nziza cyane. Nayo ifite ibyumba 4, dushe na toilette 3 nkuko natangiye mbibabwira. Ubwo niyo tugiye gutemberanamo. Ni inzu nziza cyane, iyi niyo nahisemo. Tugihagaze aha ngaha hanze, dufite parking y'imodoka 3, cyangwa se wenda ufite nka bya imodoka binini by'amajipe, imodoka 2 nizo zishobora kubasha kujyamo. Ikindi kandi izi nzu urabona yuko ziteye amarange meza cyane, ameze neza. Izi nzu kandi zifiteho n'amanex. Ubwo ni ukuvuga ngo mu gikari hagiye hariyo annex, akazi k'umukozi, igikoni, dushe na toilette, yarangiza ikagira n'ikigega cy'amazi. Ni inzu nziza rero zirimo kugurishwa, ziri hano Kabeza. Imwe igira ku giciro cya miliyoni 180, ariko harimo n'izi 160. Urumva yuko wowe waza ugahitamo bitewe n'uko inzu imeze. Urumva ko ari inzu rero ziri ku giciro gitoya. Ayo mafaranga ni menshi, mujye mutwumva neza. Iyo tuvuze igiciro gito ntituba dupfobeje ubwinshi bw'amafaranga, ahubwo tuba tugereranyije igiciro cy'inzu cyangwa se agaciro k'inzu n'ayo mafaranga yo turimo kuvuga. So ngira ngo rero parking mumaze kuyibona, inzu nayo mwamaze kubona uko imeze. Ntabwo nshaka kubakorera video ndende, ndahita nkomeza ntangire mbereke bimwe mu bice byayo, cyangwa se nyibatemberezeho. Aha ngaha ngeze ni ku rubaraza rwiza cyane, urubaraza rwisanzuye. Ni ukuvuga ngo uru rubaraza uretse kwicara kuri rooftop, n'uru rubaraza ushobora kurwicaraho. Dufite design nziza hano, imeze neza cyane. Urabona yuko ari sawa cyane rwose. Hano rero tuhafite urugi rwiza cyane, ariko sindi bubereke urugi ntarabereka ino design ya hano. Hano dufite design nziza cyane, ubona yuko isa neza rwose. Ikindi kandi babanyerekere plafo hejuru, urabona ko ni blue, wagira ngo ni ikirere. Ni ibintu bisa neza kandi cyane. Dufite hano urugi rwiza cyane rw'urubaho rwa muvura. Njya mpora mbibabwira ngo mubone ukuntu imbaho za muvura zisigaye zarongereye ubwiza bw'amazu. Ni ibintu bisa neza cyane. Mbaha ikaze muri salo, aho dusanga salo nziza cyane, salo yisanzuye. Yewe salo yo ni nini pe, ndebera ino salo ukuntu ingana, kandi saramanje nayo iri ku ruhande. Ni ukuvuga ngo iyi ni igice cya salo gusa, kubera ko saramanje biratandukanye, ntabwo ari kwa kundi biba bifatanye. Hano tuhafite TV stand nziza cyane, imeze neza, irimo design nziza. Ngira ngo urazibona, urabona yuko ari ibintu biteguye neza kandi bisa neza cyane. Dufite plafo nziza hano hejuru ya gypsum, iriho itara ryiza risa neza. Mwibutsa ko inzu nuyigura nta hantu na hamwe uzahurira n'igitaka, kubera ko hose yashyizemo kaburimbo. Hano tuhafite akadesign keza cyane, ushobora kuba washyiramo imitako cyangwa se amafoto, byaterwa nawe. Urabona ko ari akadesign kameze neza. Hano tuhafite urukuta rwiza narwo ruteyeho amarange meza cyane. Urabona ko abantu basigaye barateye imbere mu gutera amarange
asa neza kandi bakajyanisha n'ayandi marangi arimo. Urabona ko runo rukuta rusa neza. Twakomeje hano tuhafite saramanje nziza cyane imeze neza, nayo iriho plafo nziza hose rwose, urabona ko ntaho yigeze anyuranya. Dufite lavabo nziza cyane iri hano, urabona ko ari akantu gateguye neza. Iyi ni saramanje rero nkuko natangiye mbibabwira. Reka mpite nkomeza mbereke igikoni. Igikoni cyacu ntabwo kiri open, ni igikoni kiriho urugi n'urukuta nyine. Urabona ko hari abantu bakunda zino style, abantu bishyizemo ko ibikoni biri open ari byo bikundwa, ariko hari abantu usanga bakiri kuri ibi bikoni ari byo bikundira, uretse ko kiba ari na cyiza, itanga privacy mu gihe wabutetse. Hano rero tuhafite utubati twiza cyane cyangwa se ama MDF meza cyane ameze neza kandi ubona menshi, ntabwo uzagira ikibazo cyo kuvuga ngo ibintu ndabibikaye. Hano rero tuhafite umwanya wa fridge. Uramutse ufite fridge irenze iyi ushobora kukagura ukigeza hirya gato kuko hari umwanya. Hano tuhafite lavabo nziza cyane, hanyuma mpindukirije hariya hirya tuhafiteho kuka, umwanya wa kuka nawo mwiza cyane. Hano harakinze ariko reka nshishemo kamera. Iriya ni annex, ni igikoni cyo hanze, ngira ngo murabibona, ni igikari cyisanzuye kimeze neza. Hanyuma hano kuri no side hariho akazi k'umukozi n'ikigega na dushe na toilette ebyiri. Nabibabwiye inzu yacu ifite ibyumba 4 na toilette 3. Reka duhere muri iki cyumba cy'abashyitsi bakibanyerekere neza na dushe na toilette yacyo. Icyo ni icyumba cya mbere baberetse. Reka dukomezanye muri ibi byumba bindi 3 bisigaye hano. Tugihagaze hano mwabonye ko hariho umuryango uca mu gikoni, hari n'undi wasohokeramo utiriwe ujya mu gikoni. Reka duhere kuri iki cyumba. Icyo cyumba tukirangije turahita tujya muri iki ngiki, ariko ibi byumba uko ari 2 bikoresha dushe na toilette imwe. Ngira ngo nacyo murakibona ko ari icyumba kinini kandi cyisanzuye. Dushe na toilette bikoresha rero ni iyi ngiyi. Wow, urabona ko ari dushe nziza nini. Nyamuneka niba urimo kutwumva ukeneye inzu yo kugura, tuvugishe uze wihitiremo muri aya mazu nawe ube mu ba mbere, kuko iyo uje bwa mbere ufite avantage yo kuba wahitamo inzu nziza iruta izindi. Tukiva aho ngaho turahita dukomeza, nta guhagarara, turahita dukomereza hano muri chambre principale. Reka dukomeze, turahera hano muri dushe na toilette yayo. Reka bayibereke neza bitonze. Ni dushe nziza nini. Urumva nyine chambre principale igomba kuba ifite umwihariko wayo par rapport yandi mashambure aba ari muri izi nzu turimo kubereka. Ndabibutsa ko iyi nzu irimo kugurishwa kuri $180,000 iri Kabeza. Hano ukimara kurenga Chapelle urabona ko ni inzu nziza cyane, nkwifurije kuza gusura ukamenya ibyayo. Twakomeje tuguhaye ikaze muri chambre principale, chambre nyirizina, icyumba kinini. Mbese burya chambre principale ni ikintu kiba gikomeye, kuko nta hantu h'umuntu wasohoye amafaranga azajya arara. Urumva hagomba kuba ari ahantu ha special cyangwa se hafite itandukaniro. Urabona yuko plafo ni blue n'ubundi ni white and blue, tukagiramo garde-robe nziza hano cyane nayo yisanzuye, tukagiramo umwanya munini cyane. Yewe niyo waba ufite igitanda kirengeje 2 metre rwose cyafitingamo kandi neza cyane. Iki ni cyo cyumba principale cy'inzu, ariko iki cyumba gifite n'urubaraza cyangwa se balcony. Bariko yayo ni iyi ngiyi yo hanze. Utagiye kuri rooftop ushobora no gutera intebe hano naho ukaba uhicaye umeze neza cyane. Hanyuma iyi ni ya nzira ijya kuri rooftop, sindi bwirirwe njyayo, muba mubizi uko biba bimeze. Rero nshuti bakunzi ba Kigali House, tubanye muri iyi video dutemberanye, mwakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Ndabararikira gukomeza gukora subscribe kugira ngo muze kubona n'izindi mari tugenda dushyiraho umunsi ku munsi. Utabashije kwa affording iyi ngiyi nashyiraho n'indi waka affordinga, cyangwa ushaka inzu wenda iri hejuru y'iyi ngiyi nazo ziba ziriho. Mukomeze rero mubane natwe umunsi ku munsi, muduha share, like na comment. Ibitekerezo byanyu ni inyamibwa.
bifurije gukomeza kugubwa neza no guhirwa byo mukora.